usanga gitifu n'abandi bafatikanyije bajya batya bakikora cyase niyataje haza abandi bakorera yo bakaza hano mu isoko kwa Mutangana cyano mu Estivali bakikora bakagenda bafata abaturage bakabacamande amafaranga bagahera uruhande rumwe bagenda baca amafaranga abantu ziyomenya n'icyo bakira ayo mafaranga icyo ari cyo nge mba mbona ari umuco kuko bikunze kubaho igihe kirekire ariko ari nubwo baza ari na nyuma ya saa sita batari baherutse bakaza batunguranye ibijyanye n'ibyo badusaba turabikora ariko twasaba kuturenganura niba wenda badusezereye nyir'inzu ntiyigeze adusezerera ntituzi uko byagenze ubwo nyine turaho dutegereje ibintu byaboreye mu nzu mbese ni ikibazo gikomeye ni bamwe mu bakorera ubucuruzi bwabo mu murenge wa Mwima mu karere ka Nyarugenge ngahaye amazu hari ayo kwa Kazayirwa akaba ari hagati yo kwa Mutangana ndetse na Stivale ho mu murenge wa Muhima aba bacuruzi bararira yo kwarika ngo kubera yuko ubuyobozi bw'umurenge wa Muhima budahwema kuza kubafungisha ngo igiteye gahinda ngo nuko banabaha fakture cyangwa se inyemeza bwishyu bavuga ko batanze umusanzu w'umutekano ngo ibyo ubuyobozi bwamaze kugira nk'iturufu ngo kubera yuko ushatse amafaranga wese aza gakingisha abantu bacuruzi mu buryo butunguranye uyu muhanga wa muri umurenge wa Muhima sinzi ikono bameze uhamaze igihe wagira ngo ni karande yo kwiyanza kubaha Yaraje afunga imiryango yose ukureba imiryango igeze mu 9 bahera ruhande baca amafaranga 20 bajyana kuri konte y'irondo irondo rero nimba ariyo bafungurije konte y'amande yahangaha ntitubizi nimba irondo rihembwa n'amande y'abacuruzi bahangaha ntago bizwe kugeza ubwo nanisa utabaza umucuruzi umubaza ati amafaranga mwaciwe nayice bafungiwe saa 12 za mu gitondo ahageze kurinda umunsi wose gitifu ahageze tugira ngo hagiye gufungurwa ntiyafungura ariko ubona imiryango ndi kurikiyeho nayo ifungiwe urumva hari hafunguriwe iyi nji yihoyongera hiye nimba bamenya ngo ntihakenewe gucururizwa tubimenye cyangwa nimba hari bucururizwe nabyo bimenyekane kuko harimo akarengane gakomeye uko bakeneye amafaranga baraza babivugisha ukuri bamenya ngo hano naho gucururizwa cyangwa ntihacururizwa bimenyekana n'umuntu wese abimenye baje bafunga ino miryango iri ruguru y'umuhanda bababwira yuko batinze gutaha kubera ko amasaha yo gufunga yageze abayigihano cy'uko uyu munsi nta umucuruzi emereye kuza gufungura ngo aze gucuruza bitewe n'uko ngo amasaha yo gufunga yari yageze kandi hakaboneka ikindi kibazo ko bakorera munsi y'umuhanda amasaha yo gutaha nabo sinibaza ko hose ni mu murenge umwe sinibaza impamvu bo bari batarafunga ariko agafunga imiryango ya ruguru y'umuhanda ikindi kibazo kijya gikunda kuba hano mu murenge wa Muhima usanga gitifu n'abandi bafatikanyije bajya batya bakikora cyase niyataje haza abandi bakorera yo bakaza hano mu isoko kwa Mutangana cyano mu Estivali bakikora bakagenda bafata abaturage bakabacamande amafaranga bagahera uruhande rumwe bagenda baca amafaranga abantu ziyomenya n'icyo bakira ayo mafaranga icyo ari cyo mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu ubwo twahageraga twasanze aba bacuruzi ibyo baranguye biri hanze barimo gucururiza mu muhanda rwagati ibindi bicuruzwa biri mu nzu nk'imineke ndetse n'izindi mbuto zitandukanye bavuga ko bahangayikirijwe n'uko zino mbuto ngo bishobora kubigiraho ingaruka zo kubora ejo baraje baradufungira ntibatubwira ngo dutange amande gusa baratubwira dufunge tugende uwanga ibintu biri mu nzu byaboze iyo batubwira ngo dutange amande tuba twayatanze tugacuruza abakiriya bacu bose bagiye mu by'ukuri birimo biradutera igihombo gikomeye cyane ntituzi ngo baradufungurira ntituzi ngo turatanga amande ameze kuva mu gitondo amande nayikise ntabwo tuzi ikintu cyatumye badu ese ko mwishinja kuba mwatanga amande impamvu yo gufungirwa bwo ni iyi iyo habaye ikibazo twakoze amakosa baraza baratubwira ati mutanga amande y'umurenge bakadufungira tugahita tuyatanga bakadufungurira ariko nta kintu bigeze batubwira bivuze ngo ni imyanzuro yabagwiririye ni ibintu byatugwiririye bamwe bati twabifata nko kugaraguzwa agati abandi turasaba kurenganurwa ngo nibwo aya mazu arebererwa nani arebererwa uri muryango se iyi miryango yose iyi miryango iba ifite umuntu uyishinzwe ninde nani ni amazu yo kwa Mutangana se ni amazu yo kwa Kazayirwa yo kwa Kazayirwa kwa Kazayirwa
Ibi byo kubafungira murasaba iki cyangwa se icyo mubona kibiri inyuma ni igiki? Ntabwo tubizi. Turasaba ko abaturenganura kubera ko imisoro turayitanga, ibintu byose ya isuku turabikora, ibintu bya leta byose turabyubahiriza, ibijyanye n'ibyo badusaba turabikora. Ariko twasaba kuturenganura. Niba wenda badusezereye nyirinzu ntigeza dusezerera, ntituzi uko byagenze, gusa baje baravuga nidufunge twifungire. Ubwo nyine turaho dutegereje ibintu byaboreye mu nzu, mbese ni ikibazo gikomeye. Ntabwo bacuruzaga iki gihombo biguteye mu kiranga n'iki? Urebye ejo badufungiye twari turi gutaha n'ubundi mu gitondo turarangura bimwe biri hanze tugira ngo bari budufungurire, icyo gihe nta twabyangaje, bimwe twagiye tubicumbikira ahantu, mbese nyine twahombye. Ntabwo nagereranya agaciro k'amafaranga turi guhomba, kuko ni twese mu nzu, twese nta muntu wigeze acuruza, twese twahombye. Hari abakiriya bacu bose bagiye ahandi, nta muntu ushobora kutugurira. Ubwo abatari bahari, abatari bamenye ko badukingiye, baranguye ubu ni ukugenda umuntu abishyira ahantu, ubwira umuntu ati mbikira, kuko natwe twanze gukingura, tuvuga ati reka turebe icyo ubuyobozi buri bukore, kuko aribwo bwatubwiye ngo dukingure. Se ko muvuga ko mufungirwa n'umurenge, mwumva mwarenganurwa nande, nimba umurenge ari uhora ubagaraguza agati muri ubu? Ni ikibazo gikomeye. Nibo bakaturenganuye, nibo bakaturenganuye, ariko matwe ntabwo tuzi ikiba kibiri inyuma. Urakoze cyane. Hata wowe ibi ngibi wabyakiriye, tubwire. Twebwe natwe bitugiraho ingaruka nk'abaguzi, kuko aba nibo baduha akazi. Ubwo rero iyo tutaje ngo dusange babonye imari baduha akazi, bivuze yuko natwe nta kazi tuba dufite. Aba ngaba nibo ba mbere b'ibanze babanza kugira gute kuduha akazi. Twebwe nubwo turi abaciriritse turi hanze twitwa icyo bita abazunguzayi, ariko tugakura kuki kuri aba ngaba bakabuze, natwe ntabwo dushobora kukabona. Ese mubona ari iki cyishe inyuma yo gufungirwa muri ubu buryo, ngo katari nabwo bwa mbere bikozwe, kikaba biterwa n'iki? Uko byagenda uko ariko kose ntabwo mbizi. Murasaba iki kugira ngo ibi bitazasubira? Turasaba yuko nyine baturenganura, burya niyo umuntu afite icyaha aragisobanurirwa akagihanirwa. Ariko twebwe icyaha icyo umuntu aba yazize nta n'ubwo akizi, ntabwo tukizi. Imyanzuro tuba twafatiwe ntabwo iba yatugezweho, iba yatugejejweho ntabwo tubyishimiye. Urakoze cyane. Ikibazo dufite ahangaha kuba badufungiye, kandi mu by'ukuri tukaba tutazi icyo turimo kuzira. Kuvuga ngo ntituzi icyo turimo kuzira ni ukubera ko twe twabonye nimugoroba baza isaha ya saa moya itari yagera, baratubwira ngo nidufunge dutahe, ngo kandi ngo n'ejo ntituzakora. Tubabaje icyo tuzira ntabwo bigeze bakidusobanurira. Ariko mbere yaho gatoya batubwiye ngo tuzajya dutaha saa moya, rwanda saa kumi n'imwe. Ubwo rero twebwe kubera ko ababitubwiye twabonaga ari umuntu waje akabitubwira, umuhungu hano mu gikari w'umukarani wambe uhacururiza, ariko mu by'ukuri akatubwira ko ari egizekitifu abimubwiye, kandi baje dutise yababwiye ko yashingiye kuki, aratubwira ngo yatubwiye ko yashingiye yuko ngo natwe badufata nk'isoko. Dutise ko iki badufungira, kandi twebwe batubwiye amabwiriza avuga ko inzu zo kumuntu tugomba kugeza saa moya, kuki twadukize saa kumi n'imwe? Kuva icyo gihe kugera uno munsi rero ntabwo tuba twakabona ibisobanuro byabyo, mbese muri make ntabwo tuzi impamvu yo kudufungisha isaha zitandukanye n'iz'abandi bafungiraho. Indi miryango yose irimo gukora nkaba mbona imiryango ifunze ari umwe, ibiri, itatu, ine, imiryango itanu. Hagendewe ku kiba nk'umwe bafungirwa abandi ntibafungirwe, ibi byo mwabyakiriye mute? Icyo kibazo natwe cyatuyobeye, ari nayo mpamvu ubona natwe twabyukiye aha ngaha, ntituvuga duti wenda nitugira amahirwe wenda ashobora kuza akaba yadukingura, kubera ko nta tegeko tuzi twarenzeho, nta n'amakosa twakoze, cyane ko tuzi ko iyo twakoze amakosa mu by'ukuri
ducibwa amande amande tukayatanga ariko gukingira abantu kandi byo dusabwa nta ibyo dusabwa tuzi neza yuko ntacyo tuba tutujuje kandi tukatuka hano hana karo dukora ibyo duhahira mu abana tukanakemura ikibazo cyaro tukanakemura mu bibazo bya leta no kuba twakemura ibibazo by'ubukode bya nyirinzu turabona intumwa kudutera turimo kudutera igihombo gikabije niyo mpamvu ubona nyina natwe twabayanga tuvuga duti wenda baramutse batugiriye impuhwe natwe bazakadukingurira kugira ngo natwe tube twabona uko twakora tubashe kuzuza inshingano muri make bidatumye yaba nyirinzu cyangwa n'imisoro tutabibura cyangwa ngo nibiba tube twananirwa kubitanga kubera yuko twatakaje igihe cyo kudakora kandi nta kibazo dushyize kubafungira muri ubu buryo butubwiye butunguranye bwabagizeho izihe ngaruka cyangwa byabateye igihombo igihombo nkanga koko ducuruza mu ibintu bipfa wenda igihombo ntabwo cyari igihombo sinavuga ngo hari cyari cyinjira kubera ko umwanya tumaze bafunze ntabwo ari munini cyane ariko dufite impungenge yo kubyo dufite bishobora kuba byatuboreraho kandi uretse n'ibyo ngibyo n'abakiriya tugira nabo barimo baraza bakatubura kandi uretse n'ibyo kwa kwintu byacu yaba inzu cyangwa yaba na leta ku by'imisoro tubyishyura habazwe iminsi 30 kuba habonekamo iminsi y'igihombo turimo iyo minsi tukaba tutarimo kuyikora kandi twe minsi turimo kuyibarirwa nabyo byiyongera mu gihombo kandi muri make yo covid yaduhombeje byinshi kandi dufite impungenge ko n'ubundi kuba itazashira byakabaye byiza ko no bakagombye kureka tukayibanamo neza bakadukore tugakora ibigendanye n'ibyo tukabikora mbese ibigendanye n'amabwiriza arimo kugenga abandi ntibaduha amabwiriza yihariye kandi natwe ibyo abandi basabwa natwe kandi ibyo dusabwa izi ngufuri zashyizweho n'umurenge izi ngufuri ntabwo ari umurenge ugeze ishyiraho nta nubwo muri covid badukingisha tubashyize ingufuri zabo ahubwo batubwira ko tugomba kwikingira kuwaramuka akinguye ko yaba arenze ku mabwiriza ko yabihanirwa mu rwego rwo kubaha ubuyobozi rero niyo mpamvu ibyo batubwiye tugomba kubishyira mu bikorwa ibi si ukubagaraguza agati bamvuze ko ari ukutugaraguza agati ubwo wenda haba hari ikindi wenda nabwo ko twaba ari ugupfa n'aba ahubwo twebwe ikibazo ni ukuba tutarimo kumenya ariko ntabwo ari bwo bwa mbere mufungiwe kuba ubwa mbere ntabwo navuga ko ari ubwa mbere ariko ubundi bwo byibura badufungira batugati ni amande watanga bigahita birangira ariko ubwo ni ukutubwira ngo ni ukudufungira tutazi n'igihe biri buze kurangirira mu gushaka kumenya byinshi kuri iki kibazo twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Muhima atwitabye kuri telefone ngendanwa tubwira ko yitabiriye inama mu mujyi wa Kigali ubundi twongeye kumuhamagara tubwira ko arimo gusezeranya izindi nshuro twagerageje kumuvugisha ntiyongeye kwitaba telefone yacu ngendanwa tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyagira icyo abudusubiza gusa iki kibazo ntabwo ari bwo bwa mbere kije mu itangazamakuru aho bano bacuruzi bavuga ko igisa n'ikimenyane muri ubu bucuruzi nyabugogo ngo kimaze gutera inkeke ari nacyo baheraho basaba ko ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ndetse n'abandi babafite mu nshingano bakabaye babarenganura ngaho busaba gukinga saa 11 buri mucuruzi wese akazajya akingishwa nta kindi barebeyeho ngo bamwe bafungishwe abandi basigare bakora nk'imwe mu nzira ngo bamwe mu bayobozi bifashisha mu guca aba baturage amafaranga BTN TV mu murenge wa Mwima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.